Shalom, shalom, shalom. Ikaze mu kiganiro. Hatuhatu uyu munsi ngendiriza kamikazi. Ndi kumwe na mugenzi wanjye hano Bruce Mugabo. Ibyo bintu ndabikunda cyane. Sinzareka kuzaya mbikubwira kuko ni umwihariko wawe. Ko nkwita Bruce Mugabo atari Mugabo Bruce. Cyane mbimenyereye ku bandi ariko wowe iyo uvuze Bruce Mugabo. Aho mpita mvuga ati uyu niriza. Arewe. Reka rero duhikaze abantu mu kiganiro. Hatuhatu uyu munsi turishimye cyane ko dukomeje gukurikirana inkuru ntabwo tubazana inkuru nshyashya uyu munsi turakomeza kuri ya nkuru twaganiragaho n'ubundi mu cyumweru cyashize dukomeza tureba urugendo uyu mugabo Ngarambe François Xavier yagendanye n'Imana. Bruce wowe bimaze kukugera bimaze kugufu mbere na mbere yuko nanavuga ibyo kuko akenshi arabyivugira ahubwo riza nyemerera nkubwira uburyo nsigaye mfite isengesho ryo kuvuga ati Imana uzamfashe nanjye mu busaza bwanjye nzasaze mvuge izina ryawe nzasaze mu mutima wanjye harimo ineza yawe harimo kukuvuga kandi ikintu nakunze cyane uzajya no kubona muri iki kiganiro dusoza ni uburyo ari umusaza utegereje Kristo ni nkaho Kristo azivuga byose atangiye kuvuga ibyo tugiye gukurikirana ariko atarabivugaho cyane nagira ngo wowe wakurikiye ibi biganiro byose yawe cya mbere n'icya kabiri n'icya gatatu ufungura umutima wawe kuko ndizera ntashidikanya ko hari ikintu Imana iri bukore mu buzima bwawe kuko nange uko nkomeza kumva iyi nkuru numva hari umurimo Imana iri gukora muri jye wowe wacikanywe n'ibi biganiro bya mbere nawe humura uzabisanga kuri YouTube channel yacu ya Heart to Heart Rwanda ubikurikire ariko n'aka kanya fata umwanya wo gukurikira ikintu tugiye kureba hano cyane tugiye kubona kuko ikiganiro cy'ubushize twarangije tubona ukuntu uyu mugabo yari yafunzwe mu gihe cy'ibyitso ariko agakomeza yumva yibereye mu ijuru rito wa munezero w'Imana ugakomeza kumusendera Roho Mutagatifu yuzuwe nta mwambure sinzi nabyo bikubaho ariko ngiye berekana nitange urugero hari igihe njye nirirwa no mu masengesho nasenze naba nyigera mu rugo nasanga ibintu byivanze amavuta yanjye sinzahitanyura ariko uyu mugabo hari ahantu yapfumuye aragenda aragera ku buryo amavuta yakiriye Roho Mutagatifu kuri we nahajyanywe mu nzu y'imbohe arakomeza igikoresho cy'Imana arakomeza abona Imana akomeza asingiza Imana ku buryo avuga ngo hamubereye ijuru rito noneho tugiye kureba noneho ibyo by'ikiso birangiye mu gihe cyo gufungwa no kubura be kuko yarabivuzeho ubushize noneho bigeze noneho mu marorerwa akomeye yakozwe mu gihugu cy'u Rwanda mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi 1994 uyu mugabo yagendanye na Kristo ati ntugiye kure rero kuri iki kiganiro ni Heart to Heart. Ngarambe François Xavier ni umugabo wubatse akaba azuzuza imyaka 60 ku itariki ya gatatu z'ukwezi kwa 12 muri uyu mwaka w'2022. Ngarambe akaba yararushinze na Yvonne Solange Kagoyire ku ya mbere z'ukwezi kwa mbere 1994. Bakaba bafitanye abana batanu b'abahungu aribo Rwego, Rwema, Rwiru, Rwere na Rwiza. Ngarambe na madamu we bakaba babarizwa muri Kiliziya Gatolika aho bamaze igihe baba muri Communauté de l'Emmanuel. Ubutumwa bw'urukundo n'imbabazi z'Imana byafashe indi ntera mu buzima bwa Ngarambe na madamu we bigeze muri Mata 1994. Muri Jenoside yakorewe Abatutsi itangiye twumvise tugiye gusenga n'umugore wanjye tuza kubona ijambo ngo ukunda Imana n'umutima wawe wose n'imbaraga zawe zose n'ubwenge bwawe bwose ukunde kandi mugenzi wawe nk'uko wikunda. Ntabwo twumvaga icyo Imana ishaka kutubwira, twumvaga aho hari yatubwira ngo uciye mu mazi ntabwo uza kurohama, nuca mu muriro ntabwo uza kugushya. Hari ibyo byari kudutera kutwumva ko turi mu mutekano, ariko urukundo ruje kuri iki. Ariko nyuma duhungiye ku Basaliziyani ahari n'abasoda ba Minuwari akahungira n'abandi bantu benshi niho twumvise urwo rukundo Imana yashaka kutubwira urwari rwo, kuko haje abantu banyuranye bahungabanye bakomeretse dutangira kubitaho rwa rukundo ndarubona, dutangira gutegura ibintu binyuranye kubona abantu babaho neza muri icyo kigo urwo rukundo ndarubona, dutangira gushyingura abapfa urwo rukundo ndarubona. Noneho abaminuwari baza no kugenda bagiye haza kuza tugira ubwoba cyane, ariko ijambo ry'Imana riraza ngo biraruta kwizera Imana, kwiringira Imana aho kwiringira abantu, biraruta kwiringira Imana aho kwiringira abanyamaboko.
ubwo rero numvise iryo jambo rimaze kuri kuduhumuriza tunumvise ko ukunda imana ari kwizera no kuyerekurira ubuzima bwacu hanyuma twumva ko ukunda abandi ari no kubasangiza iryo jambo tugenda turisangiza abantu bari bahungiye aho ngaho ukabona bazutse barazutse bagize amizero mashya bagaruye ibyishimo hanyuma rero igihe kimwe abantu baje kwica bageze aho twari turi nyine tubibamwe mu isengesho kuko twabonaga birangiye twishyira mu maboko ya nyagasani ariko uko abandi bapfa iburyo ibumoso munsi y'uburiri hejuru y'uburiri kuko twari muri dortoir twebwe tukaguma aho ngaho none twabatse ariko kuki twebwe bita tudapfa suko twari tubyifuje ariko ni nkaho tuvuze tuti kwebwe niki kiturinze gutya tukavuga tuti hari imana irashaka ko dupfa neza none yo gupfa neza se niki gupfa neza twibuka rya jambo uzakunda imana uzakunde mugenzi wawe no gupfa mu rukundo dukunda ndese none yo imana ikatwereka ko dukunda abo bica none se birashoboka nyagasani urabona abantu barica inshuti zacu barica abana barica abakuze urabona koko twabakunda ariko kubera ko bidusabye kuko igushaka kw'Imana buri gihe ngwino ukundire muri twebwe maze tubona umusaraba wa Kristo tuwishingikirizaho turavuga hamwe na Kristo ngo dawe babarire ko batazi icyo bakora ako kanya tumva ibyishimo amahoro biradusaze turasenderejwe bundi bushya tumeze nkaho turi mu koga mu kiyaga kimuwe z'Imana noneho tukavuga tuti mu kanya gato y'amasegonda mate turaba tugeze mu ijuru nyine twebwe twari twiteguye ahubwo tukabwira nyagasani se aba bantu nabyo nindi guhura na Kristo bituma ureba indoro ye bariya abantu bazamera bate nyagasani ko nabo ari abana bawe ko nabo waremeye ijuru noneho nkagerageza kubasekera kugira ngo mbabwire urukundo rw'Imana ariko nkabona birabahungabanije ahubwo baje kundasa umwe yaza kundasa umukuru w'interahamwe akababuza undi n'abasirikare n'interahamwe bari baje noneho undi akagaruka ati singufitiye singushira amakenga yajya gutira umukuru w'interahamwe akamubuza ubwo ngewe ubwo nari namaze no kumva ko umuntu udashoboye kwakira urukundo sinamuhatira kurwakira ahubwo reka ntuze mu mutima wanjye ariko amenye ko mukunze hanyuma umugore wanjye bakajya kwiga ibyangombwa bye tukavuga tuti nibirangira noneho baratubwira ngo apfe hanyuma bakabimusubiza kandi yari afite ibyangombwa byose bishobora gutuma apfa ubwo rero bamaze kugenda bavuga ngo bazagaruka umunsi ukurikira nibwo umugore wanjye yashatse gushyira rwa rukundo imanyagasani yatubwiye aha amazi umuntu wasambaga iruhande rwacu bari batemaguye noneho ako kanya aza kubona amaraso ku mubiri we plutôt ku myenda ye agira ngo nawe hari icyamubayeho kubera ko yari atwite umwana w'amezi abiri yagira hari ngo inda yavuyemo ubwo rero atangira gusa nk'aho ahungabanye njyewe none nkabwira Imana nse amasasu yamuretse imipanga yamuretse none ugiye kumutwara utyo noneho Yesu akambwira ati muri byose shima Imana muri byose shima Imana amen singizwa nyagasani habwe ikuzo umwami wanjye habwe ikuzo amen haleluya noneho ako kanya Solange ngo ababirigi nkagira ngo ararota nubwo nti yego murasheri hanyuma kuko hari haje abasirikare b'abazungu bari baje gutwara abapadiri b'abazungu baho ngaho ku basaliziyani babereka ibyo twarimwo ibyatubayeho intumbi zaraho hanyuma padiri umwe aravuga ati abagabo mwitegure kujya gushyingura twitegura tubona aragarutse ati François na Solange mujyane n'aba basirikare tutazi iyo tugiye tugatekereza ariko tugiye kwa muganga
abakazi tugarura kugira ngo tugereze umunsi wo gupfa ejo ariko tubona tugeze muri blende tubona dutwawe nk'abana b'umwami abasirikare batuyoboye bari muri blende nyine twebwe twicayemo umusirikare ari hejuru yacu afite ikibunda nyine cyo kugira ngo ntihagire uza kuduhungabanya kwatsi ibintu ni koko turabana koko umwami bon bien sûr nyuma yaho twaje gutekereza ariko abandi bose abana b'umwami ariko ijambo rinkomeza muri ibyo bihe dutekereza abacu bapfuye ni twabaho twapfa turi abanyagasani nta upfira ubwe ubwo twese dupfira Kristu ntawe ubaho kubwe ahubwo aberaho Kristu niba rero turiho tubereyeho Kristu niba dupfuye dupfira Kristu twabaho twapfa turi abanyagasani iryo jambo rirankomeza rero ari abagiye ari twebwe turi abanyagasani kandi ngo nicyo tuma Kristu yapfuye akazuka kugira ngo abe umugenga w'abazima n'abapfuye agenga abapfuye akagenga natwe bazima rero twe ahubwo twese tugume mu bugenga bwayo kugira ngo dushobore guhura nayo navuga rero ko ijambo ry'Imana ryagiye riduhumuriza n'igihe twumvise amakuru y'abacu bapfuye ubwo nyine ya blende yatugeje kuri aeroport batangira kutubwira ngo ejo tuzajya i Buruseli abo nta tutabisabye twebwe bari baziye ariko Imana yo nyine yaraduteruye hanyuma tubona umunsi ukurikira tugeze muri Kenya amezi abiri tuba tugeze i Buruseli donc tugumayo igihe gitoya naho Imana yari yaturokoye itubwira turi mu mwiherero ngo dutaye iwacu mu butumwa nabyo ni ibintu bitari bikomeye bitari byoroshye igihugu cyari kitariyubaka byari mu ntangiriro nyuma y'amezi atandatu gusa jenoside irangiye Imana iti musubire iwanyu mujye mu butumwa kwamamaza ku rukundo rushoboka ko twebwe twari twamaze kundorwa narwo ariko dufite akazi tufite indoto z'ibintu byinshi twari gukora birimo amashuri ahanitse ariko byose turabireka tugaruka iwacu mu Rwanda kwamamaza ku rukundo rushoboka kuko twumvaga ko niba twarokotse kugira ngo dukunde none navuga ko ijambo ry'Imana muri ibyo bihe ryatuyoboraga ni ijambo riri muri Yohani mwibarwa Yohani yanditse aho avuga ati ukunda udakunda aba ari yarapfuye ahagaze uwanga muvandimwe we aba ari umwicanyi ndavuga ni yewe kenshi igihe umuntu yagize ibyago hari igihe ahura yumva ko afite uburenganzira bwo kwangana ariko noneho navuga ko niba ndanganye ubwo narapfuye mpagaze icya kabiri nanjye ndi umwicanyi kandi ngo abicanyi nta ruhare bafite mu bwami bw'ijuru numva rero ari responsabilité ikomeye ko nyuma ya jenoside ntashobora kuba umukristu navuga w'igicagate ahubwo ngomba kuba umukristu wuzuye ndetse usendereye kuko ibintu byinshi bishobora kutuvuna bishobora kuturwanya noneho hari undi munsi irindi jambo ryankomereye cyane nyuma ya jenoside muri Matayo 6 cyangwa 5 aho bavuga ngo barababwiye bati ngo ntukice ngo uzica ngo azabibarizwa mu rubanza ngo ariko njyewe mbabwiye ko urakarira mugenzi we azabibarizwa mu rubanza ngo uzita mugenzi we ukamwita ngo mu gicucu ngo azabibarizwa mu rukiko ubwo birazamutse hanyuma uzamwita ngo umusazi azabibarizwa mu nyenga y'umuriro ndavuga ni se nyagasani ni nduzarokoka noneho ko ari byo duhoramo gusa niho natangiye no kumva ububasha bw'impuhwe z'Imana kuko twese ari mu bitekerezo justement naho natangiye gutekereza mu bitekerezo mu magambo mu bikorwa no mu kudakora ibyo twakagombye gukora ibyo byose turacumura
none ukatekereza igihe narakariye umuntu ngo yankoreye ibi yanyiciye abanjye niba nanjye ntaho ntaniye nawe finalement nka weze ashaka ko turandura ikibi ku muzi ariko niwe wenyine wabikora njye nta mbaraga nifitiye rero niwe wenyine nkuko twamubwiye icyo gihe cya genocide ngwi n'ukundire muri twebwe niwe wenyine ushobora kubima ni nacyo kitangaza mbona kuri Yesu nuko aranyigisha nta nwigishije nkawe kuko ibyo binavuga nta wundi mwigisha ushobora kuvuga atyo mukewe ndababwiye akakuzanira amabwiriza ntasenye ibya mbere ariko azanya ibishya noneho bituma bya bindi bya mbere bigira ishingiro kuko kwica biroroshye ushobora no kwica mu magambo ushobora no kwica mu bitekerezo ushobora donc Yesu aranyigisha ariko kandi ambera urugero nagerageje gukora ni Yesu yambwiye avuga atwigisha we atabayeho nkashaka nkasanga ibintu byose yabibayeho kunda abanzi bawe yarabakunze abasabira imbabazi ibintu byose ahufatiye hejuru kuko gukunda uwo tuvindimwe gukunda inshuti gukunda unkunda biroroshye ariko gukunda unyanga gukunda uwangiriye nabi ibyo ni by'Imana koko navuga naho christianisme iba irenga cyane donc Yesu aranyigisha akambera urugero kandi akanshoboza ibyanyigishije kugira ngo mbishyire mu bikorwa niho uza kushoboza n'abataniye n'abandi hari abashaka kumushyira ku rwego rumwe n'abandi bantu batangije amadini ariko ntaho bihuriye cyangwa indi myemerere ko Yesu ntabwo ari igitekerezo Yesu ntabwo ari cyangwa se imyemerere ishingiye ku Kristo ntabwo ari ingengabitekerezo ntabwo ari n'amahame nubwo yaba meza ateye ukwemera nta nubwo ari imyitwarire myiza ushobora no gusanga mu yandi madini ahubwo imyemerere y'abakristo ni umuntu ni imbo tuvuga umuntu ni in person nuko nyine yigize umuntu dushaka kumwita umuntu ni Yesu guhura nawe rero bihindura byose nta wundi muntu mubashinze amadini hirya no hino ushobora guhura nawe ariko Yesu we murahura kandi mukagendana kandi akakubwira ukumva ni igitangaza Ngarambe yize byinshi mu rugendo rwe na Kristo cyane ko ari urugendo rufasha igihe kandi rw'abakunzi nk'uko Ngarambe yabyivugiye kimwe mu bintu navuga yanyigishije no kutaca imanza navuga ko kuva duhuye nawe ku buryo bw'umwihariko yanyeretse kutanegura nubwo byaba mu tuntu dutoya utuntu dutoya kutanegura kutaca imanza n'igihe umuntu yakosheje kuko nanjye ndamureba nkavuga ari ko nanjye nabigwamo ahari iyo mba muri condition nkize nanjye nari gukora nka kuriye ariko nkamusabira ntabwo bimbuza kureba ibintu uko biri ikibi kikaba ikibi ariko ikibi nta nibwo nshaka kukirwanya hanze yanjye nge numva ko kugira ngo isi igire amahoro nuko mbanza kurwanya ikiyabuza muri jyewe ninyagira nzayatera undi urindi iruhande noneho twese kuki se ikiba aricyo cyakongezwa ikiza ntigikongezwe ariko ntangirire muri jyewe ni uruhare rwanjye Imana impaye simbishoboye ariko ize inkoreremwo kuko ishaka ko nubaka ubwami bwayo hano ku isi uyu mugabo Ngarambe ari mu bantu mbarwa biteguye umukiza ku rwego ruhambaye ikindi rero nishimira nuko numva niteguye isaha iyo ariyo yose igihe yampamagarira nagenda igihe yampamagarira mbona ko ndi mu rugendo runganisha nk'uko Rugamba yabiririmbye muri Yeruzalemu nshya noneho niyo rero abanyarwanda baravuga ngo amaherezo y'inzira ni mu nzu ndumva rero
nta yindi nzu ubu ngo amaherezo y'inzira yanjye nta yindi nzu nifuza kuzajya muretse inzu ya data kandi tukazaba niteka ubuziraherezo Ngarambe François kandi nta muntu numwe atifuriza kuzataha Yerusalemu nshya kandi nta numwe nifuza kwa sigara si peut-être arabagiye handi birambabaje niba harabagiye muriro ariko ndifuza ko nta usigara Wow Ni jambo risa gusesurumeza urabise gusesurumeza Yes biranarenga gusesurumeza kumva byageze no mu magufa no mu musokororo kuko twagiye twakira inkuru nyinshi z'urukundo na Kristo hano mu kiganiro hatu hat ariko ndumva bisa nkaho iyi ngi yifite umwihariko ukomeye ari impamvu ushaka kukubaza ngo wowe umwihariko ubonye muri ibiganiro tugiranye n'uyu mugabo ko ari bitatu nuwe umwihariko uyu mugabo inkuru ye na Kristo ifite ugereranyije n'izindi zose twagiye twumva hano ikigaragara cyane nuko izindi nkuru twagiye dukora hari ahantu wumvamo Kristo akiza abantu hari ahantu wumvamo Kristo agiri ariko hano bya mbere niyo mpamvu nkubwiye gusesura umeze ukavuga ngo biri mu magufwa so ni ibintu wumva birimo imbere bitwereka ishusho y'Imana mu rukundo kwa kundi tuvuga ngo Imana ni urukundo kandi ikakwereka ko n'ubusabane Liza n'ubusabane pana bya bindi by'ubuhamya ngo yankoreye iki nkore iki n'urugendo n'umubano wubakwa kandi ukamara igihe nk'uko ubucuti bugira uko butangira ariko bukagenda bukura bukagenda bugira ibwina bugenda ugenda bukaje muhengere cyane rwose n'ukuvuga ngo mu yandi magambo nk'umuntu udukurikira umve ku Imana nta giteye ubwoba Imana ni umubyeyi turike n'ububyeyi ni n'inshuti kandi uyu mugabo aduhaye icyerekezo cyo gufata Imana nk'Imana y'urukundo yes uyu mugabo nk'uko yagiye byivugira yavuze ko hari ukuntu Imana afata Kristo bwa mbere yabanje kumfata nk'umuvandimwe agera amufata nk'inshuti agera ubwoga mwita umwami ni ukuvuga ngo hariho ubundi bugari bw'urukundo rw'Imana uyu mugabo abashije kutwinjizamo numva ari umugisha mwinshi niyo mpamvu nanabivuze mu kiganiro cya mbere ko na tumaze kugirana ikiganiro ngiye nagiye ndihana kandi menya n'ubundi mbere nk'ihana kuko hariho urukundo rw'Imana ngira ngo tutavuga uko ruri cyangwa tutanagaragaza uko ruri kuko twaga niba turemye mu ishusho y'Imana niba twarahuye n'Imana hari uwo mutima w'Imana dukwiye kuba natwe dusangiza abantu batubona abantu bahura natwe kandi uyu mwihariko tubonye kuri we ni n'umwihariko w'Imana amen w'Imana yacu ni umwihariko w'umwami wacu Yesu Kristo ko n'ibijambo ry'Imana rivuga ngo Imana ni urukundo ngo udakunda ntazi Imana cyane kandi tukumva ijambo ry'Imana ritubwira none ngo byose ngo birangiye ngo azasigara iki byose azasigara urukundo nirwo ruruta byose nirwo ruruta byose twirinze kuvuga ibindi byose ariko nirwo ariko Liza hari ikintu kimwe ankomojeho cyangwa nkozeho nawe kandi nakikubaza n'abandi badukurikira bakora uyu murimo ese gahunda no kubwira abantu Imana cyangwa ni no kubereka ya Mana iri muri twebwe rwa rukundo rw'Imana urakoze cyane kuko aho niho tunanirirwa aho niho dutsindirwa ariko Imana idufashe ukabyara idufashe kuko dukeneye kutaba abantu bamera nka zangunguru ngo zirangira kuko bibiliya zita ngo tube duhanura tuvuga mu ndimi dukiza abarwayi ibintu byose bitangaza bigakoreka ariko ugasanga ubuzima bwacu nta rukundo rufatika rugaragaramo cyane turabivuga ariko wowe ndabona byatangiye no kuza kwa kuzengurongera wihane buri uyu muntu yihanye ni ijambo ryiza rivuga ngo ndahindukiye ibyo ntakoraga ubu ngiye kubikora bivuga ngo ahubwo ndabona wagezeyo abuhura nabo muri iki gihe urarubasenderezaho rwose rwose nukuri kandi nukuri nta n'urwenya rundi rurimo Imana idufashe uwo mutima w'Imana tuba tuvuga hano iyo heart to heart uwo mutima ku wundi nta n'ikindi twagakwiye kuba tubere hano uretse kubabwira ko urwo rukundo rw'Imana rwatumye iduha umwana wayo nirwo yifuza ko nawe ugenda ugasogongera ukavoma kandi iyo uvomye ku isoko uragenda ugaha n'abandi kuko asoje avuga ngo ntabwo yifuza gutaha Yerusalemu cya wenyine ngo nta n'umwe yifuza ko yasigara kandi umugabo ariteguye cyane rwose ikintu cyo kuba yiteguye ese wowe udukurikiye tunasoza uriteguye uzi ko ijambo ry'Imana rivuga Yohana urwandiko rwa mbere yanditse urwandiko rwa mbere rwa Yohana bice bitatu murongo wa gatatu haravuga ngo kandi ufite ibyo byiringiro ngo yiboneza nk'uko uwo aboneye uwo ni umuntu ufite ibyiringiro by'uko umwami Yesu azagaruka ese urabifite ibyo byiringiro ese niba ubifite uriteguye ese wiboneza nk'uko aboneye ese ndiboneza ese mugabo uriboneza Imana idufashe tugirire neza niba rero uyu mwanya uvuga uti
ibyo bintu nta namakuru ngi mbifiteho sindigera mpa n'ubugingo bwanjye Kristo ariko ukaba wumva utsinzwe n'urubanza ukurikiranye inkuru y'uyu muntu wigendaniye na Kristo cyangwa se waranakurikira ibiganiro byinshi byacu cyangwa ari n'icyambere simbizi ariko niba ushaka kwakira Kristo nawe ukamuha ubugingo bwawe ukemera ko kubabarira ibyaha byawe byose ugatangira page nshya izina ryawe ryanditse mu bugingo mu gitabo cy'ubugingo nagira ngo nawe ufate uwo mwanya ikiganiro rero kirasoje nawe utaha shalom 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 so rero niba ushaka ko wimika Kristo ndagira ngo usengane nanjye iri sengesho uvuge ngo data wera gushimiye kwankunze kandi ni umusuka ukinkunda ngushimiye umwana wawe Yesu Kristo wapfuye ku bwanjye uyu munsi ndamwimitse nk'umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwanjye kuhera uyu munsi mbaye uwawe nguhaye umutima wanjye wose ngwino ubuganze ngwino utegeke uyobora ubuzima bwanjye bwose kugeza igihe nzahurira nawe amaso ku yandi amen niba usenze isengesho imana iguha umugisha mwinshi twandikira ubitubwire ko wasenze isengesho twandikiye kuri nimero uri kubona hano hanyuma tuzakoherereza impano ntoya agatabo kagufasha gukurikira imana muri urugendo utangiye kandi ntabwo uzabyicuza hanyuma kandi winjire mu muryango mugari w'abana b'Imana hari amatorero hirya no hino ushakisha ahantu barizwa nk'umukristo uzahakurire ushaka abakristo ubona koko babikomeyemo atari bamwe bajenjeka hanyuma usenga Imana wahabwa umugisha witwe nawe umwana w'Imana Imana iguha umugisha mwinshi nabuta